ubasha bwo gukiza indwara zose zananiranye ufite ubasha bwo guhindura amateka mabi y'umuntu ukarema amashya ufite ubasha bwo kuzura abapfuye bose bakaba bazima warabikoze kwa Maria na Marita uzura Lazaro arongera abaho warabikoze kwa Maria na Marita uzura Lazaro arongera abaho warabikoze kwa Maria na Marita uzura Lazaro arongera abaho Shobora ibyana ni abandi akubere imana koko wowe shobora ibyana ni abandi wageze ku kidendezi uhasanga umuntu warurwaye imyaka myinshi kuko ububasha bwawe urategeka uti ikorera uburiri bwawe wigendere wasanze baritima yo mu nzira ari mumye nta kintu na kimwe abona umukora ku maso arahumuka nta muntu n'umwe wari kubishobora akubere imana koko wowe ushobora ibyananiye tante akubere imana koko wowe ushobora ibyananiye anko akubere imana wowe ushobora ibyananiye dadi wageze ku kidendezi uhasanga umuntu warurwaye imyaka myinshi kubwo ububasha bwawe urategeka uti ikorera uburiri bwawe bigendere wasanze baritima yo mu nzira ari impumyi nta kintu na kimwe abona umukora ku maso arahumuka nta muntu n'umwe wari kubishobora umukora ku maso arahumuka nta muntu n'umwe wari kubishobora Yesu we
inyanja n'imiraba birakumvira ufite ububasha Yesu we bwo guhindura ibyanze guhinduka ufite ububasha bwo kurengera abapfakazi bose bakabaho ufite ububasha bwo kurera impfubyi zigakura zikigaha zikaminuza nawe ibiciro by'ibiribwa byazamuka cyane ufite ububasha bwo kutubeshaho nawe ibiciro by'ibintu byose byazamuka cyane ufite ububasha bwo kutubeshaho ufite ububasha bwo kurara impfubyi zigakura zikigaha zikaminuza nawe ibiciro by'ibiribwa byazamuka cyane ufite ububasha bwo kutubeshaho nawe ibiciro by'ibintu byose byazamuka ufite ububasha bwo kutubeshaho nawe ibiciro by'ibiribwa byazamuka ufite ububasha bwo kutubeshaho